kiza ari cya cyaro gifite urutwe ibyiso ibizuru ibintu bazamugana imbwa ntibyaye kinumva ashaka umukobwa muri ibyo bibazo byose atubyaye umuhungu ntimana we ubuse ko cyumureba iki ntinyere ko umwana mbyaye ngiye ko nabana igisimba none mananye noneho mbyaye n'igikoko subikeye mu gitondo mararira kubera inzara n'imbeho yarayemo muri icyo gitenge sishaka no kumureba ndamureba marira akabanza kumugwa hejuru aho najyaga kubuhanta nuko najyaga kumugira ariko n'ubuzima nayo ndimo nanjye ubwanjye nari ntakikunda rero n'umwana byo numva ko niba ntarikundaga n'umwana sinayamwitayeho This is my school, Sunrise Boarding School. I came here when I was 6 years old. Now I am 12 years, and I would like to show you my school. Ndangije cyokora mu kanya gato akagenda ahinduka ubanza ariko ari yananiwe avuka nyine abyimbye hose noneho ari n'urusambo bati mada uri kumwe nande ntawe zanze icyo dushyira mu mwana mwakira igitenge Now we are in holidays, but when we are here in school, normally prefects ring the bell. Yeah. This is my class P4B, and I sit here. I met Shaka at Sunrise Boarding School, where I was appointed to be the chaplain of the school. I remember the first time we showed him the bench to sit on, he refused. He couldn't accept to sit in class. He wanted always to be outside the class running. And whenever I could bring him in class, he could cry the whole day from morning, afternoon time. And as a pupil of primary 1, we could give them notebooks. He couldn't accept to write. Whenever I could give him a notebook, he would throw it away like this and a pen. So it was very terrible. And in case you could call him to come and you put him on the chest, he could cry and cry endlessly. And that's what made me to do investigation to his story, background. I asked Shaka to show me your mom. He showed me the math, and the mother came. We sat in my classroom. I conversed with her. I asked her about the life of Shaka. aho nyine nibwo nagiye kumva numva abantu bavuye kwicara nyine barimo gusenga dahori mu ijoro kuramutsa Mariya nyakirakizo irumva urusaku rw'abantu barenze 50 basenga barimo kubatemagura noneho ngiye kumva numva bahasigaye nyine babandi barimo guhorogoma ariko nta n'ukibuye ijambo ngo risohoke numva babandi barongeye banyuzeho bagiye hahandi bajya gushaka n'ubundi barongeye nka nyuma y'amasaha 3 bacisha abandi bantu bagiye kwica n'ubundi babica numva ariko hagati aho bigeze nka saa abo bantu babacishaho nka saa 2 cyangwa saa 3
batatu cyangwa bane, bari benshi ariko nkabo nibo nahise ncishaho amaso, nayo nicaye n'ubundi nubika umutwe ko numva nta n'igisubizo ndi bubone. Ndatekereza ko niba ibyo bintu binakorwa bijya bikorwa no mu ibanga, none n'abantu bose banahagazaho. Noneho nkavuga se Mana wongere ndabana mu nyice, ubundi se ubundi muje kunyica ni mu nyice. Ubwo rero nubwo umwe yaturutse inyuma afata amaboko hejuru, nyine undi atangira ibyo agira. Bamaze kuba bane nibo nibuka, nibwo nahise ninjye ubwonko nyine ntubwenge. Ariko ngaramye mu muringoti, hano hari ibisinde by'imirabire, ibisinde nyine basitemu byo mu murima. Kimwe kiri aha, ikindi kiri hano kubera amaguru atarakiri kumwe. N'amaraso menshi ariko yanumye, ariko hose numva ntakiri nanjye. Nakangutse wenda nk'iminota nk'itatu, numvaga namaze no gupfa. Nzongera nsubira muri bya bitotsi byanjye nyine byasaga nk'urupfu. Dear Mom, I want to write a letter to you. I want to talk about me. In school, they teach us about Rwanda. They teach us about the genocide in April 1994. Now, they teach us that we are all the same, we are all brothers, we are all Rwandans, we are all equal. I do not know what I am, Hutu or Tutsi. I do not know what you are, Mom. I do not know what my father is. Le génocide qui a été commis au Rwanda, c'est vraiment atroce. Et seulement à 100 jours, plus de 1 million de personnes ont été massacrées. Et puis ça a été fait par des frères. C'est horrible, on ne peut pas décrire ça. Nous espérons tous qu'il n'y aura plus de génocide. Mais les conséquences, ça va durer longtemps. Il y a au Rwanda, comme partout ailleurs où il y a eu des moments difficiles de guerre, les femmes sont vraiment visées et il y a beaucoup de viols. Il y a des mères, effectivement, qui battent leurs enfants. Quelquefois, c'est une façon de vengeance. Je pense qu'elle voudrait bien se venger sur son agresseur, mais comme il n'est pas là, et ça se reflète sur son enfant. Et c'est malheureux. J'ai rencontré Mama Siaka à l'église et on a parlé un peu comme les femmes se parlent entre elles et j'ai remarqué qu'elle avait un problème et après on est devenus des amis. J'ai découvert sa famille et elle a un petit garçon, Siaka, mais j'ai remarqué qu'il y a quelque chose qui n'allait pas entre la maman et le fils.
nagaruye ubwenge hashize nk'iminsi ine ahari nyine zinkikije twari ku bitaro Gitarama. Hajya mbabwira se mwa bantu uruhinja mbona mwe murarubona ati se uruhinja rero wa musazi. Nukuri iryo jambo akiri kuramukanwa numvise nongeye gusubira mu ntambara numva ubuzima burangiye n'ubundi nsubira muri koma. Amaesikote baraterura bajyana mu rugo. Au Rwanda, on a plus de 500 000 femmes qui ont été violées. Celles qui ont donné naissance à des enfants qu'elles ne désiraient pas. Et le nombre de ces enfants arrive à peu près 25 000 enfants. Et ce sont des enfants de mauvais souvenirs parce que la mère a conçu l'enfant dans les douleurs, et dans la honte. Et donc pour elle, l'enfant lui rappelle toujours ce qui lui est arrivé pendant la guerre. L'enfant, c'est un souvenir qu'elle voudrait bien oublier. Dear Mom, when I became 9 years old, I started to think about my father for the first time. Because all friends talk about their fathers. I asked you then for the first time about my father. I asked you, where is my father? I want to see my father. Amen. Quand les enfants vous demandent ce qui s'est passé, beaucoup de mères sont obligées de mentir. Telle dit ça et l'autre dit comme ça, mais c'est toujours des mensonges. Et quand on ment, ça se sent parce que la maman n'est pas à l'aise. Et c'est pourquoi les enfants continuent à se demander s'il a la bonne réponse. Tout ce qui porte à la sexualité, ici au Rwanda, c'est quelque chose qui est tabou. Le viol, ce n'est pas une chose qu'on peut dire n'importe comment. C'est malheureux, vous êtes la victime, mais quand vous êtes violé, vous devenez comme si c'était vous qui avez commis la faute. Alors, beaucoup de femmes cachent ce qui est arrivé parce qu'elles croient que, ou bien elle peut être aussi la raison de tout le monde. Ni baruwa baruwa ushaka kwandikira nde wandikiye mama ngaho sasomera numva uko bimeze musomere Dear Mom, I want to write a letter to you. I want to talk about me. Mama nkunda siko sinkuko nabivuga urajya umfasha nawe mama kuri mama nkunda sibyo imibereho yanjye mu ishuri n'inshuti zanjye n'ibyo tuvuga n'ibyo tuvugaho ndashaka kumubwira mubaza n'ikibazo cya papa wanjye. I asked you for many years about my father, but you did not show me you did not show me. None se ushaka kumenya rwose ndashaka kubimenya. None se uragira ngo kubwire ngo iki Shyaka? Oya, uzi se ngiye cyo nkeneye nshaka kugira mbwire niba nta uriho cyangwa niba ariho, ariko biriya byo kumbwira ngo nzamukwereka atari no kubimbwira ngo wene ntariho imenye.
wese utekereza iki iyo ukurikije igisubizo aguha utekereza ko bimeze gute? Ntekereza ko wenda azanamunyereka. Ikikuzamo cyane ni iki? Ni ukumukwereka cyangwa ujya unavuga uti none ugira igitekerezo kimwe cyangwa nka bibiri? Njyewe igitekerezo nshaka ni ukumunyereka. Nyine niba yarapfuye nkabimenya, niba utarapfuye ubimenye ntacyo uko byaba bimeze kose. Uko byaba bimeze kose. Bahise mbase mana yanjye koko uyu mwana nzamureresha iki? Noneho nabo nitaga ababyeyi ntibakiriho, n'abari banyitayeho ntabikiriho. Ubuse mana kuko urabona umpaye n'umwana nzamugirira, mbona nta n'ahantu na hamwe ushaka gukura igisubizo cy'icyo kibazo. Byari bikomeye, numvaga meze nari nanjye nabaye traumatize, numvaga ari ikibazo mu buzima bwanjye. Ni kenshi nakubitaga nkumva nata no muri wese. Namara kubita buri wese akaba ari igihe bavuga ko ari uzi gukubita umwana muri we karitsiye kurusha abandi, urumva ko nafite ibibazo byinshi, numvaga narahamutse. Twagiye sobanuye rwose iyo tubaye nta kibazo dufite na shyaka ngo nongere nsubire hirya njye mu bindi. Kwandikira ndashaka kwandikira. I cried inside my heart. I never cry only inside my heart. Only cry with tears when I get beaten. I cry when you beat me. I cry when I get beaten at school. Ariko mama yaragukubitaga cyane pe, yaguze ukuboko. Yaragukubitaga cyane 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 ku buryo aricyo kintu mu buzima bwawe wibuka? Yarankubise nyine. Yarankubise. Il y a punir parce que quand vous punissez avec amour, ça se voit. Et quand vous punissez l'enfant par vengeance, ça va jouer un rôle dans son éducation et ça va déformer son caractère et après il saura comme ce qu'il aura acquis de sa mère, c'est ce qu'il va devenir. Aussi, il a été beaucoup battu. J'ai peur que dans l'avenir aussi, il sera quelqu'un d'agressif. Ikibazo kirimo kinini ari kuri bo, nicyo kibazo. Nibyo bibazo byawe, nicyo kibazo kinini kinini. Ukumva yuko nagusubiza bizakumarira iki? Nansubiza reka njye icyo nshaka ni ukumenya, nta kindi. Umva warakuze se ku buryo erega n'umwana iyo umubwiye agakura abizi, akura amenya azi ko nyine byose nyine abandi nibo bavuze kuri uwo muntu uwo nivugira ati mbese icyo nshaka iyi letire zamfasha. Ubwo wenda to a man. Yeah. Because I don't know
When the mother of Shaka gets the letter, to me I think the mother will be troubled again. Because right now she does not want to tell Shaka who the father is. And really the boy wants to know his father. To me, when I refer back to the story when Shaka came and the way he is right now, of course he can be disturbed for a short time, but if we continue to love him, to show him love, there is a time he can understand. Njye wanditse Shaka ko ari byinshi icara hano bazumbwira ndari ngiye hariya hese icara hano ngiye hariya ndaje. Dear Mom, I want to write a letter to you. Where is my father? I want to see my father. You told me then I will show you. I stopped asking you when I was 11, but I still think about him. I hope you read my letter. I hope you can answer my questions. nyuma yo gufatwa ku ngufu numvaga ko abantu bose ari njye bareba kandi atari uburyo bwo kunkunda ahubwo ari ikindi kintu wambonamo nk'abantu natekereza ko Shyaka n'ubundi aho azabimenya n'ubundi icyo kintu nawe atazakibura ntabwo azakibura ari muri ka kantu k'agatebo k'abicanyi kubera ko yavutse ku bicanyi. ibyo bibazo numvise umutima wanjye uremereye. Icyo gihe nambonye n'uburyo bwo kumwicaza namusubiza amubwira ko nshaka ko twicara hasi tukaganira, n'ubundi bibazo namubaza byanyemerera ko nshaka kumubwira icyo kintu nk'ukuri cyangwa se ko nashaka kukimubwira amuha igihe runaka.